Se nta modoka ntabwo yatujyana aho tugiye? Ndarushye. Katurebe shoferi, buriya niwe wadutwarara, tumwegeye. Tugiye hano imbere gatoya. Imbere? Imbere hari ukase gutya. Aho nkata ni henshi, we vuga imbere ahari. Kwiriya modoka iri imbere hariya. Ubwo muri make Sasa ugiye huyu Kugera ariko. Kuri rusengero hariya. Kare kose. None ni ukuvuga ngo rero Ni kuri ADEPR bagiye. Wowe uri kuvugana nabo mugiye kuri ADEPR, noneho inote y'icyatanu buri muntu. Senkisa senkisa, iyi modoka iri mu gikoni. Sorry, ni igiki? Wihangane hari. Okay, nta kibazo, yose amafaranga menshi. Urabona ayo mafaranga wata ari menshi? Iyo ukativaho byibuze basi, kuki uba ushaka kwigira umukire byatanje? N'inyanya cyangwa nivo, niba mutabyemera muvuge n'ibyo, mundeke n'ibyo. Okay, nta kibazo, dutwara shoferi, ntabwo dutwara. Mujyemo, ntayo mujyemo. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Yakunaniye se kandi nawe? Gira se ndi kwibuka. Ko numva kwicara imbere ari byiza ra? Wa mbwa we. Ntabwo njye nagendana nawe uri kundeba gutya. Mu buryo bwo kwirinda impanuka, njye ndakwereka uburyo tubigenza. Mwisaye n'amaso yanjye arimo urumuri ku buryo n'uburyo Ah, yareba. sha, uretse ngo n'iyo kasike irangwa. Kwambika umuntu kasike mu modoka se? Mpereza hano mwana. Akiye. Se shofu, uzi ko wagoswe, watakaye no mu bigori? Mu buryo bwo Ahubwo kwirinda impanuka, Kasike ntabwo njye mu- nagutwara undeba gutya. Kasike mu modoka, Ntabwo njye bro. nagutwara undeba gutya. Ase uri sérieux, man? Ambara cyangwa wisohokere. Ariko hari ntashonje. Waje shaka ibiceri wanashonje, ndakaze. Yewe, ambara mwana, ambara ibyo wambara, kandi ugomba kumanura n'ikirahure. Turashize none. Uri sérieux? Kuncunga, urabona njye turicaranye, ntaho uri bunshikire. Wowe shyiraho ikirahure nkureba gutya, ubwo Basi. Twanagiye. Reka ngende ngira gutya. Ubu yagira gutya, ntabwo njye nagutwara undeba gutyo, nta ni uburyo bwo kwirinda Basi. impanuka. Reka ngire gutya. Nagonga igipangu cy'umuntu have. Sasa huyu. And he hit me with some mace. It left a taste, but I absorbed.